Sadike n'abandi banyamakuru batandukanye. Rayon yari ifite gahunda yo kumurika igikorwa kiba ngarukamwaka cyo kwigurira umukinnyi bikozwe n'abafana. Murabizi ko umwaka ushize yari Keve, murabizi ko n'indi myaka yagiye Umwaka wabanje itambuka ari Ojera. Yego, bari baraguze Ojera, na mbere gatoya bari baraguze umukinnyi ninde ni ninde hari umukinnyi wigeze kugura za 2019 gutyo nanone bahereyeho. Baza kunyibutsa wenda bangabo niba Gusa uri mwengwe? Adukurikiye, oya. Niya gahunda Ntabwo ariwe. yitwa Ubururu Bwacu. Nabonye bisobanuza n'abari Ubururu Bwacu. Anyways. Niyo kampeni yitwa Ubururu Bwacu rwacu. Kuri ubu rero, niba gahunda abantu babyumva neza, gahunda yitwa Ubururu Bwacu. Ndahera ku ijambo rya mbere. Iyi gahunda, aba Rayon, mbere yo kujya muri za ndani, mukwiye kuyifata nka gahunda mwubashye, kuko Muvunyi yaratubwiye ngo twe nka komite tuzakora 60%. Bivuga ngo biteguye kwitanga bigaragara, bagatanga amafaranga. N'abakinnyi bamaze gusinyishwa batanu ni komite yabaguze. Ariko yaba Tadeyo, yaba Muvunyi, barakuriza ku ijambo rimwe: namwe abafana nimugire uruhare, byibura mugure umukinnyi umwe byibura. Nubwo batamutangaje, namenye yuko bashaka umukinnyi witwa Bigirimana Abedi Lorenzo yaciye Rayon Sport miliyoni 40. Buri mu Rayon wese arasabwa kugira uruhare mu gukora ibishoboka byose ngo izi miliyoni 40 ziboneke, barebe uburyo basinyisha Bigirimana Abedi, aze ajye ku 10, ajya pasa rutayizamu ushobora gusinyishwa muri iki cyumweru wo muri aka karere mpuzamahanga, ngo wa wundi ewana uteye ubwoba uzajya ababaza amakipe, kuko Rayon irashaka gusubira muri gahunda yayo y'abataka babiri, bya bindi bita ngo ni 4-4-2. Abataka barashaka forenganye n'undi mwataka bari kumwe. Ntabwo rishaka kugutsinda igitego. N'umusimbura wabo, Biramahire Abedi. Nabyo kuvuga ngo ni umusimbura, ngo hari umwataka ubanzamo n'usimbura. Rayon ubundi ya nyayo ibajyana ari mbiri. Ubundi Rayon mu muco wayo ibajyana ari babiri babiri. 4-4-2. Nk'eshanu wazibuka iberi twihuta. Ulimwengu na Sarupongo. Iyo ni imwe. Iyo nibuka niya za penabiri. Za pinabiri, iyo ni iya kera, babiri babiri Kasirye. babanzamo. Kasirye na Kasirye na Diarra. Diarra. Kasirye na Diarra, babiri babanzamo, babanzanyamo. Abantu barabagaga. Zapi. Ni umwimerere. Zapi na biri, Zapi yari afite imfuniko ingana n'iyi studio, biri umutwe yarakwicaga. Niba bisobanutse neza, Murera rero. ndagira ngo be kiriya. Ubururu bwacu bw'impeshyi ni ukugura Biramahire. Ni oya, ni ukugura Bigirimana Abedi. Bigirimana Abedi niwe mukinnyi uzagurwa n'abafana. Akazajya pasa abataka babiri, yego. Niwe uzagurwa n'abafana. Forenganye icyuma, urundi ruhande rwacyo hari undi mwataka bagiye gutangaza vuba. Mu bitugu byabo muramwigurira Abedi, nimutamugurwa ntimuzavuge ngo yabuze umupasa. Ubundi Rayon Sport, icyo Muvunyi yavuze ati APR kudutwara igikombe byari byo pe, ati kuko Ntabwo twari ikipe dukomeye. ntabwo yari ikomeye. Yavuze ati ariko uko mbireba, aba bafana nibitabira iyi gahunda y'Ubururu Bwacu bakagura umwataka, nabona ko Abedi, natwe tukagura umwataka, dufitemo uriya muzamu ufite ikiganza kingana n'ukuboko kw'Imana, uriya muzamu uri mu izamu. Ikiganza Bakavuga ati n'ikirenge. Défense yabo ikaba ihagazemo umwana witwa Rushema Chris, n'uwo bita Yusude yanyu uzaba ari kapiteni. Rayon Sport, Serumogo Ali Omar ari kuri kabiri, nawe Vuzeze gatatu, hari uwo bita Musore Prince, hagati bafitemo Bigirimana Bedi, bafitemo abo basore bitwa ba Rishari, bafitemo abahungu b'abahanga bitwa baramucisha ku ruhande rw'ibumoso. Uruhare Tambwe. Abedi. Aba yaraguzwe Abedi hagati. yari afite uruhande. Biramahire Abedi. Yari afite uruhande rw'ibumoso, bafite uwo bita Guruwari, nawe ari muri Tambwe. médiane, ariko asa n'uhengetse ku ruhande. Rayon Sport irakubwira ati mayine niyo amakipe azajya Hano hari agasiroga Tucake ibindi abantu bintu. bakoze. Reka twitware Bavuze ngo Polivier. abafana miliyoni bariyo, buri wese atanze Rayon igiceri iramutse ifite cy'ijana. abafana miliyoni. Buri wese agatanga N'urugero. igiceri cy'ijana, bagura abakinnyi ba miliyoni 100. Ubyumva? Kuvuga ngo abafana miliyoni bonyine, buri wese atanze igiceri cy'ijana, baguza miliyoni y'amafaranga, baguza miliyoni 100 Miliyoni 100. zo kugura abakinnyi, harimo abakinnyi batatu beza beza. Bivuze ngo bakeneye. Abafana noneho 500,000, buri wese atanze igiceri cy'ijana, bagura Bigirimana Abedi, bagasaguraho miliyoni 10. Erega wumve poste nk'uko perezida yabivuze, imyanya Rayon Sport ubundi isigaje. Perezida yavuze yuko basigaje umudefanseri umwe, basigaje nimero 6, urumva, na rutahizamu. Ubwo iyo nimero witiye barabara kwihaye. Noneho aravuga ngo abo bakinnyi tubaze, barahari. Tukesitima, tukagereranya, ni hagati ya miliyoni 70 na miliyoni 80. None Rugaju, Ubururu Bwacu. Abareyo barasabwa iki? Gute? Babwire protocole yuko bikorwa mu munota umwe. Ngiye kubwira Twinjire muri abareyo za ndani. ikintu kimwe. Umureba arasabwa Kode iki? N'ejo yarafunguwe ku mugaragaro, naho Iberi yatangiye avuga. Naravuze ni ngewe nkunda ibintu narebye n'amaso. Rero ndashaka guhita 5000 nonaha. Gikandira. Ndashaka guhita 5000. Naravuze ni Rugango, urabizi ko navuze ni sinshobora ngiye kuvuga ngo perezida yakanze ntabyiboneye, nakanda akanyenyeri ndeba. Bagusabye ko wajya kureba uburyo bikora. Tadeyo yatanze angahe kugira ngo menye nanjye nta? Tadeyo, avec mes deux yeux et mes deux oreilles, mbyiyumvira nanabyirebera, yakanze akanyenyeri k'200,000. 200. Ah, ako kanya. Ako kanya Muvunyi akanda akanyenyeri k'200,000. Ni ukuvuga ngo Tadeyo yaguriye abantu 200, abantu 199, nawe wa magana Reba abiri. Target bihaye, baravuze ngo basi shaka 1000 niba uri umureyo. Basi niba ukunda yo shaka. Nk'umunyamakuru reka mbahe. Bahaye nka 5, oya, ku rwego rwawe, oya, Lorenzo. Bahe 5. Ntabwo uri ordinary mwana. Abandi Amafaranga makipe ukora mu nzaya, winjiza abandi amafaranga makipe arenga nzaya. miliyoni 2, ugiye gutanga Abandi 2000. makipe nzaya. Hanyuma Azaya hasi yakunda kimwe. None se yakunda kimwe nuko ukunda rero? Nawe reka nke 5. Ku rwego rwawe. Mbwira kode, oya, mbwira kode utuje. Kanda akanyenyeri, ubwo ujyane n'abandi bareyo bose ku isi yose. Yego, mbwira. *182*8*1. Ibyo rero nabyanditse. Tugiye kuri kode sasa, 00 00. 8000, niyo ni 8 n'amazeru 3. 00 8 amazeru 3. Yego, 00 Akanyenyeri, 8000. Inoti y'5000. Iberi, umbere umuhamya. Iberi, reba. Uko Rugaju yahungutse kwa Tadeyo, najya Atakubesha. Icyo bita 5000 kuri Rayon Sport, kode baruyeho Rayon Sport mu nyuguti nkuru gutyo. Nikuze Jeannette, wivuga ngo ndatanga, tanga ibyo Ni bitatu. Kode, ikiguzi ni 0, uvuga ngo ikiguzi cyo kohereza ni 0. Ntundebere PIN, Iberi. Ntabwo nyireba. Namaze kuyagezaho neza neza. Eric Nzeyimana ngo ndashyiraho 10. Ibera kandereye Odessa. Ndagira ngo mbibone rwose ko yatanze. You have transferred. So, biroroshye rero, ni *182*8*1. Kode rero ni iyi ngiyi, ni 00 8000. 8000. Iroroshye pe, yifate mu mutwe. Ahita ajya. 00 8000, amazeru 2 8 0 3 00 8000. Ubundi muhereze Rayon Sport yanyu amafaranga. Abo bafana mwishakire. bitwa ba Zayire Fidele bari kumamagara ndi muri studio, nta mukoresha umwanya mukandiye kode. Umva rero, abandi bakinnyi, Lorenzo, kode bayimenye bayimenye ngo Rayon Sport igomba kuzana. Ntitwavuze rutayizamu nimero 9 uteye ubwoba, uzatakana na Fall Ngagne, bakaba ari abatakabiri. Yego. Banavuga ko rwose Fall Ngagne azaboneka mu kwezi ngo kwa 10, bavuga ngo azatangira atakana na Bedi. Na Bedi. Yego. Fall Ngagne naza, Bedi ajye ku ruhande. Cyane. Mbega amasuka we! Rayon Sport irazana umukinnyi ugomba gukina muri médiane witwa Abedi. Nimugura uwo n'undi, Rayon Sport ngo irashaka undi mudefanseri. Abo bakinnyi ni Wiyongera abanyamahanga. kuri Rushema Chris na Youssou Diagne, bashaka undi Abo mudefanseri. batatu mvuze ni abanyamahanga, nta munyarwanda Bashaka urimo. umudefanseri. Ni ukuvuga ngo ni umudefanseri, umumediateri n'umwataka w'abanyamahanga. Noneho abanyarwanda, rero ngo isigaje babiri. Rero ngo igomba kuzana umukinnyi wo hagati w'umunyarwanda, ashobora kuba kagapeti twavuze ka Aimable Aimable. cyangwa undi. Reyo kandi ngo irazana umukinnyi ugomba kuzajya asimburana na Serumogo kuri kabiri, Kuri kabiri. nawe w'umunyarwanda. Nshuti yanjye, Reyo iravuze iti dusigaje abakinnyi batanu barimo umudefanseri w'umunyamahanga, umumediateri w'umunyamahanga, umwataka w'umunyamahanga, hanyuma tukaba dufite kabiri w'umunyarwanda n'umumediateri wundi w'umunyarwanda. Imaze kugura batanu, izagura abandi batanu baba 10, ngo izahita itiza cyangwa se isezere bamwe mu bakinnyi yari igifite. Ubundi ikizakora ni iki? Ngo igomba kuba ifite abakinnyi 26, 13 b'abanyarwanda, 13 b'abanyamahanga. Uzi ikintu Umuvunyi avuga? Muvunyi yavuze ngo niyumvira n'amatwi yanjye abiri, azaba ari no mu kiganiro Kick-Off kwa gatandatu mu Cyane. Barigo. Bamutumiye. Yambwiye dusohoka, yavuze ati Rugaju kumwe avuga atuje, aterega ati ikibazo cyagiye kiba, bati iriya kipe twasanze ntiyari iyacu, ati no kutuvangira no kutugora byari bifite ishingiro kuko si abana twiguriye tuzi, ati bagiye kuzana icyo bita système yitwa gukumira. Ni Tadeyo wabivuze ibi, ngo reyo ngo bayihaye ngo abakinnyi ngo bariye, ugasanga ngo match ngo iranze ngo iragiye. Bavuze ati tuzajya duhembera igihe, ngo bagiye kugabanya payroll bayigira amafaranga make, ariko Rayon Sport score izajya iba miliyoni 25 buri kwezi. Isanzwe itunga abakinnyi 30, irashaka gutunga 20. Itunga gatatu na batanu, izatunga 26. Bagabanyije abakinnyi 10, niyo mpamvu payroll igomba kugabanya. Buri kwezi score izajya iba miliyoni 25. Muvunyi yavuze ati tuzajya twikomeraho nka miliyoni 10, kandi ayo yava no ku kibuga. Yavuze ati Rayon izajya ihembera igihe. Ya ma famille bakoze azajya atanga prime, n'ama fan club atange prime. Bemeye no kuzamura amafaranga batangaga fan base. Nsigaranye amasegonda Muvunyi 30. yaturaye, aravuga Lorenzo ati Mbwira Rayon- igikombe. Nta kintu wavuze kuri Rayon Day, nta kintu Kuri wavuze Rayon Day rero, mu ijambo rimwe. Amasegonda make 10. Gahunda twarayivuze, imaze igihe, izakina na Yanga. Yabishimangiye perezida Muvunyi ku yabyemeye. kigero cya 98. Hari umuntu watubwiraga ko, ninde watubwiraga ko Yanga ishobora kutazakunda? Yanga izaza itinze, izaza mu kwa munani. Bayishakaga mbere y'uko bakina Super Coupe, ariko ni mu kwa munani. Icyo bataremeza ni itariki, ariko perezida yemeje ko ari Yemeje ko ari Yanga, Yanga Africans. Timu ya Wananchi yo Uyu muri munsi Rayon Tanzania. Sport irakira umutoza wungirije, kuko uwo bafite ubu ntabwo yemerewe gutoza imikino ya CAF. Baraza undi mutoza Ikindi wungirije. bavuzeho no bita Hussein Bubuni, yaravuze ati Hussein nta kazi yasabye, Simuzi, nta nako tuzabona, ngo ntanamuzi. Ntitunamuzi. Ati uwo muntu witwa Hussein Bubuni, umuntu azabwira ko ari kumusinyisha, ati azamenye ko asinyishije mu ikipe ya Hussein Yunze mu rya Bubuni. Adelaide wavuze ngo Hussein wavuye muri Rayon. Ayirimo se uva mu kintu Reka kitakwemera. twifurize umunsi mwiza. Nshimire Rugaju, nshimire Rugangura Iberi ndetse na Rene twabanye muri kiganiro. Mu kanya gato Fisa abagezaho amakuru. Rero ayo yari amwe muri za ndani zagendaga zivugwa hano mu ikipe ya Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza. Navuga nti ku ikipe ya Rayon Sport rero, nyaboneka n'ibyo ngibyo rero. Ubwo ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport nawe utarakanda akanyenyeri, nyaboneka nyaruka ukanda akanyenyeri.